Yesu ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose. Imana ikomeze ibiteho kandi bagire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga, tuyiragize uyu mwanya kugira ngo ibane natwe. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje, dushimye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye, ariko duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru. Twese tuboneze rwose, twejesha amaraso yamenye ku musaraba i Golgotha. Tuguhaye karibu n'ikaze, ngwino ubane natwe muri uyu mwanya, ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Mwakoze kumvishe gusenga, ubone iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 46 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ungi imbere Mana isumba byose, genda umunyantege nke, muri iyi si ko ndi umwimukira, ntagufite nagera he. Ungi imbere, ungi imbere, mbere ingabo inkingira, Yesu mbere ingabo inkingira, nka muntu dubirize w'isoko y'amazi y'ubugingo, unyoboza umuriro n'igicu mu nzira injyana mu ijuru. Mbere impamba, mbere impamba, iginunga mu nzira, iginunga ngana mu ijuru. Ningera ku nkombe ya rwa ruzi, uzame gutinyuka, amazi maremare y'urupfu nyambuke ngere mu ijuru. Nzaririmba, nzaririmba indirimbo zishimwe, indirimbo zigusingiza. Nzaririmba, nzaririmba indirimbo zishimwe, indirimbo zigusingiza. Reka dukomeze dusoma n'ijambo ry'Imana dusanga mu Gutegeka kwa 2 ibice 10 kuva ku murongo wa 17 kugeza ku murongo wa 21. Reka nsome mu izina rya Yesu. Kuko Uwiteka Imana yanyu ari Imana nyamana, ni umwami w'abami, ni Imana ikomeye, ni inyambaraga nyinshi, iteye ubwoba, itita ku cyubahiro cy'umuntu, idahongerwa, icira imfubyi n'abapfakazi imanza zibarengera, ikunda umusuhuke w'umunyamahanga, ikamugaburira, ikamwambika. Nuko mukunde umusuhuke w'umunyamahanga, kuko namwe mwari abasuhuke mu gihugu cya Egiputa. Wubahe Uwiteka Imana yawe, abe ariyo ukorera, abe ariyo wifatanyaho akaramata. Izina ryayo abe ari ryo urahira, niyo shimwe ryawe, niyo Mana yawe yagukoreye bya bikomeye biteye ubwoba, amaso yawe yiboneye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka Imana yacu ni Imana nyamana, ni Imana nyamana, ni Imana idahinduka, ni Imana iriho, ni Imana ibera hose icyarimwe, ni Imana
izi ibyo umuntu yibwira mu mutima we. Imana itugirire neza, ngo ni umwami w'abami, Uwiteka ni umwami w'abami, n'ushobora byose, ni Imana ikomeye, ni Imana ikomeye, ntawe uhwanye nayo, ububasha bwose ni ubwayo, ishobora byose, nta kibasha kuyinanira. Ngo ni Imana ikomeye y'inyambaraga nyinshi, ifite imbaraga nyinshi, mbega ibyo ikora biratangaje, ntawe uhwanye n'Imana. Imana iri hejuru ya byose, ya buri kintu icyo ari cyo cyose, ya buri muntu uwo ari we wese, ntawe ufite ubushobozi nk'Imana. Imana niyo mugenga wa byose, iteye ubwoba, ni Imana iteye ubwoba, ni Imana itamenyerwa, ni Imana mbega sinzi ukuntu nayivuga, ariko ndumva bindenze. Ni Imana ikomeye, iteye ubwoba, itamenyerwa n'umuntu uwo ari we wese, ntiyita ku cyubahiro cy'umuntu. Ni Imana itita ku cyubahiro cy'umuntu. Icyubahiro cyose waba ufite, uko waba ukomeye kose, ibyo waba utunze byose, ibyo ngibyo ntabwo ibyitaho. Ntijya yita ku cyubahiro cy'umuntu, kuko yo iri hejuru y'ibiremwa byose, iri hejuru y'abantu, iri hejuru y'abami bose, iri hejuru y'abakomeye bose. Ntijya yita ku cyubahiro cy'umuntu. Ni Imana idahongerwa, Imana ni Imana idahongerwa. Imana yacu ntago wagenda ngo uyihe ruswa, ngo uvuge ngo reka nguhe amafaranga, cyangwa reka nguhe iki, ukorere runaka iki. Ni Imana idahongerwa, ikora ibyo ishatse no mu gihe ishakiye. Ntago wagenda ngo ujye guteranya umuntu n'Imana, umuntu n'Imana ngo ugende ngo uvuge ngo runaka ibi n'ibi, nk'uko abantu babigenza mu isi. Akaba yagenda akaguteranya na mugenzi wawe, akaba yagenda akaguteranya n'umukoresha wawe, ariko ku Mana ho ntabwo ari uko bimeze. Nta muntu n'umwe waguteranya n'Imana. Imana irihariye, ntabwo ijya yumva amabwire, ntabwo igira mu nyangire, ahubwo urukundo rwayo ruhoraho iteka. Ni Imana rero idahongerwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Icira imfubyi n'abapfakazi imanza zibarengera. Ni ukuri imfubyi n'abapfakazi tujye tuzitaho, kuko ejo bundi ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye idini ry'ukuri Imana yemera ni ukwita ku bapfakazi n'imfubyi mu mibabaro yabo, ukabasura, ukababa hafi, ukabaganiriza, kubera ko akenshi usanga barababaye. Imana rero irabarengera kubera ko izi umubabaro wabo. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ubahe Uwiteka Imana yawe abe ariyo ukorera. Ubaha Imana mbere na mbere, ubaha Imana. Ubaha Imana mu byo uvuga, ubaha Imana mu byo ukora. Nanjye nubaha Imana aho uri hose, wubaha Imana, ukiranuke, ukora ibyo Imana ishaka, kuko nukora ibyiza udacogora, Imana izaguha ubugingo buhoraho, kandi uri no mu isi izaguha icyubahiro n'ubukire. Imana itugirire neza, ngo kandi ariyo uzakorera, ariyo ukorera. Korera Imana, ukorera Imana nta gihombo kirimo, ubikore neza wirebere nawe. Gukorera Imana ntabwo bisaba ibintu byinshi. Gukorera Imana ntibisaba kuba warasomye Bibiliya cyane. Gukorera Imana ntabwo bivuga kuba uzi kubwiriza neza, hoya. Korera Imana uko ushoboye, genda uko imbaraga zawe zingana, nk'uko ijambo ryambwiye ngo Imana ibwira Gideyoni ati, Gideyoni we, genda uko imbaraga zawe zingana. Nawe genda uko imbaraga zawe zingana, ubwire abantu ko Imana iriho, ubwire abantu ko Imana ishobora byose, ubwire abantu ko Imana ikora, ubwire abantu ko Imana ari umwami w'abami, kandi ubwire abantu ko Imana ariwe mugenga wa byose. Ubwire abantu ko Imana ibabarira, ubwire abantu ko Imana
iruhura abarushye, ubwira abantu ko Imana iriho, kubera ko ubu ngubu hari abantu baba bavuga ngo Imana ntiriho, ariko Imana iriho, tubibonera mu mirimo igenda ikora uko bwije n'uko bukeye. Imana itugirire neza. Korera Imana rero, gukorera Imana nta gihombo kirimo, ubwira abantu iby'Imana, kandi niba udashoboye no kuvuga, wera imbuto zikwiriye abihannye, nabwo uri kuvuga ubutumwa bwiza. Niba udashoboye kuvuga, ubanire abandi neza, wirinde kubangamira bagenzi bawe aho ukorera, wirinde kubabwira amagambo mabi, wirinde kwicamo ibice, wirinde gukora ikintu kibi cyose cyatukisha Imana. Imana itugirire neza rero, nimureke dukorere Imana, ngo kandi ariyo wifatanyaho akaramata, izina ryayo aba ari ryo urahira. Wikomeze ku Mana, kuko kwikomeza ku Mana uba ufite ubuzima bufite ishingiro. Iyo wikomeje ku Mana, ubuzima bwawe buba bufite fondasiyo ikomeye. Kuba wikomeje ku Mana rero nibwo buzima buzira umuze, mbega ni nk'ubwishingizi, kuko wikomeje ku Mana ntacyo yayiburana. Ngo niyo shimwe ryawe, niyo Mana yawe yagukoreye bya bikomeye biteye ubwoba amaso yawe yiboneye. Imana niyo shimwe ryawe. Shima Imana igihe cyose, shima Imana mu bibi n'ibyiza, ujye uhora ushima Imana, kubera ko ishimwe nibyo biryo by'Imana. Iyo ushimye Imana iranezerwa ikongera igakora. Ahubwo iyo uri kugira ikintu ushaka ku Mana, biba byiza ugiye ugashima. Iyo ushimye rero Imana irabibona, ikavuga ngo uyu muntu aranyurwa, igakora n'ibindi. Ariko iyo utagiye ushima, Imana iravuga ngo uyu muntu ni ingayi, ntigire ibindi ikora. Mureke rero tujye dushima Imana, ni byinshi yadukoreye. Hari ibyo ijambo ry'Imana ritubwiye ko hari ibikomeye Imana yagukoreye biteye ubwoba. Hari ibyo wibutse, hari uburwayi Imana yagukijije, hari intambara Imana yagukuyemo, hari ikigeragezo yagukuyemo, hari abo yahaye urubyaro, hari abo byari bikomeye, hari abo yarengeye, hari abo yakuye mu mpanuka abandi barapfa, hari abo mbega Imana yadukoreye ibintu bikomeye. Hari ibyo wibutse, ibuka bya bindi Imana yagukoreye. Nanjye nibuka ibyo yankoreye, ubundi duhore dushima Imana, kubera ko ibyo ngibyo nibyo byari bikomeye. Imana yakoze bya bindi byari bikomeye, ibyo ngibyo ufite ntabwo byayinanira. Icyo usabwa ni ugushima. Shima Imana rero. Turi no mu mpera z'umwaka, turi mu gihe cy'amashimwe, kuko Imana yaraturinze. Hari benshi batambutse, hari benshi bibagiranye, hari benshi bari mu bitaro, hari benshi amaguru amanitse, hari abarwaye za kanseri, ariko uracyari muzima. Ni iki watanze kugira ngo ube ukiri muzima? Abandi barapfuye, abandi bari mu bitaro, ariko wowe, abandi bacitse amaguru, ariko uri muzima. Ni iki watanze kugira ngo ube ukiriho? Ni iki watanze kugira ngo uhumeke? Ni igihe rero cyo gushima Imana. Shima Imana. Hari byinshi wabonye bikomeye, wiboneye n'amaso yawe, niko ijambo ritubwiye. Hari ibyo wabonye, aka kanya mvuze gutya urabyibutse, nanjye ndabyibutse. Imana yadukoreye bikomeye, natwe turishima. Nimureke rero dushime Imana, kandi tuyubahe muri byose, kuko ni Imana ikomeye. Ni Imana, ni umwami w'abami, ni Imana itwitaho, ni Imana ibana natwe, ni Imana iturengera, ni Imana iduha amahoro. Imana itugirire neza. Nimureke rero dukore ibyiza, mureke dukorere Imana nk'uko ijambo ryabitubwiye, kandi duhore dushima, kubera ko hari ibyo yadukoreye, hari ibyo yadukoreye bikomeye. Wibutse, nanjye nibutse. Shima Imana, kandi ukiranuke cyane, ugendere mu bitunganye, wirinde ikibi n'igisa nacyo, kubera ko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Imana ngo izagororera buri wese ibihwanye n'ibyo yakoze.
Imana itugirire neza. Kora ibyiza, ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa ngo babishakishe gukora ibyiza badacogora. Nimukore ibyiza, mureke ibibi, kubera ko ibibi nta nyungu yabyo. Kuko ngo umuntu ukora ibibi, ngo umuntu ukora ibyaha, ngo Imana ngo izamuha ngo ibyago, amakuba, umujinya wayo ndetse n'uburakari. Imana itugirire neza kandi Imana iduhe imbaraga. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye kuri Imana yacu bwite, tugushimiye kuri Imana itwitaho. Ijambo ryawe ritubwiye kuri umwami w'abami, uri Imana ikomeye, uri Imana iteye ubwoba, uri Imana itita ku cyubahiro cy'umuntu uwo ari we wese. Mana, muzamuriye amaboko, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Mana, turagushimye. Ijambo ryawe riratubwiye ngo tujye dushima kandi tugukorere muri byose, kubera ko hari byinshi, niko ijambo ryawe rivuze, hari byinshi bikomeye twabonye n'amaso yacu wadukoreye. Mana, twarabibonye, waraturengeye, waduhaye ubuzima, wadukuye mu rupfu. Mana, turagushimye no kuba aka kanya tugiye mu mwuka bazima, no kuba tugiye kurangiza umwaka turi bazima. Ntabwo ari uko turi beza, nta nubwo ari uko dukiranuka, ahubwo muri ibyo bikomeye wadukoreye nicyo kiza imbere. Mana, wagize neza, waraturengeye. Sengeye rero buri muntu wese unkurikiye, kugira ngo Mwami Imana umuhe imbaraga zo kugukorera no kukubaha mu izina rya Yesu Kristo, no kugushima kubera imirimo n'ibitangaza ugenda udukorera. Biteho, bagirire neza, barwanira intambara bazi neza batazi. Uburinzi bwawe nibubabeho, buri wese uko akwifuza kubone, kandi ukomeze ubagure mu buryo bw'umwuka mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ukomeze ubahe kugendera mu mucyo, kuko nawe uri umucyo. Kuko muri iyi si turi abashyitsi, ntabwo tuzi umunsi n'igihe. Niyo mpamvu tugomba guhora twiteguye. Bahe guhora biteguye mu izina rya Yesu. Kiza abarwayi mu izina rya Yesu. Dusengeye ababyeyi bategereje urubyaro. Mana, urashoboye, ndabizi. Mwami Imana, baremera igitangaza. Dusengeye Mwami abatarakwakira nk'umwami n'umukiza, bahe kukwakira. Mana, igira neza, ukomeze utwiteho, tugirire neza, kandi uturindire ubugingo ko ari bwo buzakubona. Dusengeye isi ngo ihe amahoro, kandi dusengeye by'umwihariko abafite intimba n'agahinda ngo bahe amahoro mu mutima. Mwuka wera naza abane natwe, akomeze atuganirize iri jambo rikora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga, byo mbisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Mwakoze cyane kubw'uyu mwanya. Imana y'amahoro ibaha umugisha utagabanyije kubwo kwitanga mu kumvira ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha, kandi buri wese uko ayifuza ayibone, kandi ikomeze bagure cyane mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri, kandi bahe gusoza uyu mwaka neza. Muzatangire n'umwaka wa 2025 neza, kandi uzababere uw'amata n'ubuki, uzababere uwo kugirirwa neza n'Imana. Muzongere mubone Imana bundi bushya. Mwakoze cyane, naho utaha. Bye.